cy'uyu munsi cyateguwe na mugenzi wacu Geoffrey Mutagoma. Itariki 20 z'ukwezi kwa kane wari perezida wa Chad Idriss Deby Itno, igisirikare cyo muri icyo gihugu cyatangaje ko yakomerekeye ku rugamba ayoboye ingabo yari abereye umugaba w'ikirenga mu ntambara zirwana n'inyeshyamba. Yitabye Imana akimara gutorerwa indi manda nyuma y'imyaka irenga 30 yari amaze ku butegetsi. Icyo gihe inama nkuru ya gisirikare muri icyo gihugu yahise itora umuhungu we Mahmoud Deby w'imyaka 37 ngo ayobore ubutegetsi bwa gisirikare bw'inzibacyuho buzamara amezi 18 hakabaho amatora y'umukuru w'igihugu. Gusa icyo gikorwa nticyavuzweho rumwe, abanyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi muri Chad ndetse n'inyeshyamba zirwanya ubutegetsi barwanyije icyo gikorwa. Inyeshyamba zatangaje ko zigiye gufumyamo zigafata umurwa mukuru N'Djamena mu nzira inyuze mu ntambara, dore ko ubutegetsi bwari bwanavuze ko nta biganiro bushobora kugirana nazo. Uko ni nako abatavuga rumwe n'ubutegetsi imbere mu gihugu basaba ko ubutegetsi bukurwa mu maboko y'igisirikare bugahabwa abasivili. Mu cyumweru gishize bahamagaje imyigaragambyo mu murwa mukuru basaba igisirikare kurekura ubutegetsi bukajya mu maboko y'abasivili. Dutegura iki kiganiro umubare w'abari bamaze kugwa mu bushyamirane hagati y'abigaragambya n'abashinzwe umutekano wari umaze kugera ku bantu 10, mu gihe abarenga 32 bamaze gukomerekeramo, abandi 12 bagatabwa muri yombi nk'uko bitangazwa n'amashyirahamwe arengera uburenganzira bwa muntu muri icyo gihugu. Kuva icyo gihe nta munsi w'ubusa abaturage batagaragaza ko badashaka ubuyobozi bushya bwa gisirikare bw'icyo gihugu. Ese ibi bintu biragana he muri iki gihugu? Ibibera muri Chad bifite ngaruka ki ku bihugu bya Afrika, haba ku rwego rwa politiki, ubukungu cyangwa rurebana n'amahoro n'umutekano? Kuki iki gihugu cyakunze kurangwamo ihirikwa ry'ubutegetsi rya hato na hato cyangwa imvururu mu ihererekanwa ryabwo? Ibibazo n'ibindi turi buganireho nibyo byatumye muri sanga ibatumirira impuguke mu by'umutekano na politiki y'ubanyi n'amahanga ndetse n'impuguke mu bya gisirikare n'umutekano. Turi kumwe na Professor Kananura wigisha muri kaminuza ya Bordeaux mu Bufaransa, ukaba uri impuguke mu by'umutekano na politiki y'ubanyi n'amahanga. Professor Paul Kananura, ikaze mu kiganiro muri sanga nanone. Muraho neza Mutagoma, ndabashimira kuba mwantumiye muri iki kiganiro. Ndetse ndashimira na General Habyarimana duhuriyemo nk'abasuhuza abatwumva ndetse n'abazatwumva. Murakoze. Umaze kubivuga rero, turi kumwe kandi na General BM Emmanuel Habyarimana, impuguke mu bya gisirikare n'umutekano. General Habyarimana wabaye umuyobozi gihe kirekire mu buyobozi bw'ingabo z'u Rwanda ndetse uba na minisitiri w'ingabo muri icyo gihugu, ubukaba ukomeje gukurikiranira hafi ibyo mu rwo rwego bibera hirya no hino ku isi. Ikaze hano ku ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane umunyamakuru Mutagumno, ndagushuhuje kandi shuhuje na Professeur Kananura, turi buze gusangira ijambo muri iki kiganiro. Shuhuje n'abumva iyi radio bose aho bari n'abazayumva mu gihe kizaza. Murakoze cyane. Turebe ibyerekeye urupfu rwa Perezida Idriss Deby. Bavuga ko yaguye ku rugamba arwana n'inyeshyamba. Ibyo bintu bitera kwibaza ukuntu Perezida wa Repubulika, umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'igihugu, ajya kuyobora urugamba izindi nzego zose z'ingabo zihari. Ibyo bintu birasanzwe General Habyarimana? Umugaba w'ikirenga w'ingabo ashobora kuja ku rugamba ndetse akagira n'icyo avugaho, ariko uko arujaho ntabwo ari nk'uko umusirikare uyobora ingabo cyangwa undi musirikare uri ku rugamba arujaho. Arujaho ku buryo buteguwe, ku buryo udasubirwaho, k'umutekano we uba urinzwe ku buryo bukomeye. Ntabwo byumvikana rero ukuntu yajeyo kumva ngo yapfiriye ku rugamba. Ntabwo aba ari mu ba mbere basirikare ba mbere barwana, ntabwo ari mu abofisiye bayobora amakompanyi n'amabatayo, yewe n'amabrigade, yewe n'amadivisiyo. We rero ajeyo nk'umugaba mukuru w'ikirenga, akaja ahantu hateguwe aho akurikirana iby'urugamba, hanyuma noneho agatanga n'amabwiriza iyo bibaye ngombwa. Kandi ntahorayo, ajeyo igihe kimwe agiye kureba uko bigenda, akamarayo nk'umunsi ubundi agasubira mu kandi kazi ke ka buri munsi. Rero ntabwo byumvikana ukuntu agenda ukumva ngo yaguye ku rugamba, kandi nyamara ba shefu d'etat major baba bahari,
abategeka ibice by'ingabo imitwe y'ingabo za division za brigade za batayono baba hari ntabwo rero ariwe ugomba kugenda ngo apfe umunsi wa mbere cyane cyane yishwe n'inyesha. Ndibuka ko itangazamakuru ryavuze ko ambasade za Leta Zunze Ubumwe za Amerika na ambasade z'Abongereza zari zatanze imbuzi amakuru avuga ko umurwa mukuru Njamena ushobora guterwa n'inyeshyamba. Nanone ibyo biratera kwibaza umuntu akibaza ati se mu buryo bwa strategi ya gisirikare twavuga ko kuba yaragiye ku rugamba gutyo yishoye yarasanzwe afite ayo makuru. Urakoze nanone kumbaza icyo kibazo. Ubundi umutekano w'igihugu nicyo gituma bavuga ko ari umugaba w'ikirenga w'ingabo. Kuba umugabo w'ikirenga w'ingabo ni ukuvuga ko aba afite uburyo buhagije bwo kumenya ibyerekeranye n'umutekano w'igihugu cye. Donc byo mu Gifaransa bitwa le renseignement, aba bifite ku buryo buhagije. Si ngombwa ko bibwirwa n'Abanyamerika cyangwa n'abandi bari bose. Agomba kuba bifite ku buryo bwuzuye buri gihe igiye ku kindi munota ku wundi. Kuko afite ababishinzwe, abazi ko bafite ubushobozi buhagije, ari mu bumenyi, ari mu bikoresho n'ibindi byose. Ubwo rero ntabwo byakumvikana aho batera hariho hose. Baza gutera muri murwa mukuru, batera nk'hariya baturutse ku mupaka wa Niger. Aho baturuka hose, we abafite abasesenguye bazi neza aho umwanzi azaturuka, bafite ibijyanye n'umwanzi byose. Nicyo gituma rero agomba gufata ibyemezo bihagije byo kurinda umukuru w'igihugu. Kabone niyo waba bateye umurwa mukuru, buri umurwa mukuru ntabwo kandi ntibyagaragaye ko bawuteye ngo bawuhungabanye ku buryo bavutse na perezida bamwiciyemo. No kugeza amagingo yawe baba barateganya gutera umurwa mukuru w'igihugu. Ndabiriya kandi byabereye hariya mu majyaruguru muri za Kanem. Ibyo byose byabaye ntabwo bisobanura ukuntu umukuru w'igihugu yapfa bakavuga ko yapfiriye ku rugamba kuri front. Professor Paul Kananura, urebye ukuntu Chad yubatse mu buryo bwa gisirikare, mu buryo bw'ubutegetsi, cyane ko umuhungu wa Idriss Deby ubwe ariwe wari ukuriye abarinda Perezida wa Repubulika ari we se, ubona byari ibintu bishoboka ko haboneka icyuho ku buryo ubuzima bwe bwajya mu kaga kabone n'ubwo yaba ari ku rugerero? Murakoze cyane. Nkeka yuko bitashobokaga, ariko byarabaye n'ubwo byatunguranye. Icyo nshobora kuvuga ni uko Marshal Idriss Deby yari indwanyi, yajyaga ku rugamba igihe cyose aho rukomeye, yewe akajya n'imbere. Kuko buriya muri Chad bafite uburyo ubundi, yenda ubu byarahindutse, bafite uburyo bwo kurwana butandukanye n'ubw'ahandi. Hari n'igihe babanza gutumanaho bagahurira ahantu muri deseri bakarasana, ubwo barangiza bakagenda. Ibyo rero nawe igihe cyose cyane cyane akiri umusore n'ubwo yari perezida yahoraga abikora. Edayeri yigeze no kuvuga yuko ariwe perezida wa mbere wenyine ku isi ujya ku rugamba kandi agahangana n'inyeshyamba. Igihe cyose rero yerekanaga ubuhanga n'ubuhangange ku rugamba. Ariko muri kiriya gitero amakuru dufite ni uko atari inyeshyamba zamwishe, ahubwo yishwe n'umwe mu bamurindaga kubera ibibazo biri mu muryango wabo no mu bwoko bwabo. Ibyo bari gupfa byinshi cyane kandi bishingiye no kuri iriya manda, cyane cyane no kuri iriya manda ya gatandatu yiyongeje. Ibyo rero nibyo bituma n'igihe yapfiriye burya kitavugwa neza. Icyakora ibyo aribyo byose, yapfuye ari ku rugamba ariko ntabwo yishwe n'inyeshyamba, kuko aho yari ari ni mu birometero bigeze kuri 50 ukurikije aho barwaniraga. Urumva ko ibyo bidashoboka yuko hagira uwabaca mu cyuho ngo amugereho. Icya kabiri ni uko bamurashe mu mugongo ndetse n'inyuma mu irugu, hejuru y'irugu. Ibyo nabyo byerekana yuko yaba ari abantu bahanganye ku rugamba bari bumurasenda n'imbere. Icya gatatu ni uko yapfanye n'abandi basirikari bakuru benshi barimo abajenerali n'abakoloneli bageze barenze 10, abandi bakanakomereka. Ariko abo bakomerekeye mu kurasana urufaya kw'ababarinze icyo gihe amaze kwitaba Imana, bamaze kumurasa kandi ngo yahise yitaba Imana. Ahubwo tugarutse no kuri ya tariki bavuze, ibyo ari byose yagiye ku rugamba ku itariki ya 17, ku itariki ya 18 nijoro atumiza abasirikari bakuru b'ingabo kugira ngo baze kuganira nawe iby'urugamba.
ari naho haje kuzamo icyo kibazo inama irangiye cyo kurasana nyuma yaho bikabaviramo abenshi gupfa bamwegereye bavuga ko yapfuye kuri iyo tariki ya 18 nubwo byatangajwe ku itariki ya 20. Bivuze ko ashobora kuba yaragiranye nabo kutumvikana muri ibyo biganiro wenda akaba ariho haba haravuye ikibazo. Ntabwo ari ibyo biganiro, kiriya kibazo cyatangiye ku itariki ya 28 ubwo mubyara we wigeze nawe kubinyeshyamba nyuma bakaza kumvikana witwa ya Diru yaje muri Njamena ashaka kwiyamamaza hari hasigaye iminsi ine ngo batange za kandidature mu kigo kibishinzwe. None hageze muri capital ariko hakaba hari ikibazo cy'uko ngatitabije ubutabera kandi ngira ngo president ntiyashaka ko hagira undi muntu uwo mu muryango we no mu bwoko bwe wakiyamamaza kuko icyo gihe byari ukubacamo ibice. None baza gufata icyemezo cy'uko bajya kumufata kuko yanze kwitaba ubutabera. Muri uko kushaka rero kuza kumufata byaviriyemo yuko abantu be n'abaje kumufata baza kurasana haza gupfiramo nyina. Urumva uwo nyina ni nyina wabo wa Idrissi Deby. Ibyo rero kuko hariya muri Chad abasirikare benshi cyane cyane bakuru nabo mu muryango umwe bakaba n'abandi babegereye bakaba ari abo mu bwoko bumwe, urumva byaje guteramo ikibazo mu ngabo mu bamurinda. Nkurikije ukuntu ubivuze nk'umuntu rwose ufite amakuru mpamo, umuntu yagira amatsiko akibaza ati se ibyo ni ibintu abantu bazi byashyizwe ahagaragara cyangwa ufite uburyo bwihariye wowe wabimenye? Mbizi mu ikambere nkabimenya nk'uko abandi bose bari kubikurikirana kandi tuganira n'abantu benshi baba bari mu butegetsi bwabo bwa gisirikari n'ubwa gisivile. Mu kanya turajya kwa General Habyarimana, ariko ugifite mikro, urebye amateka ya Chad kuva mu mwaka w'1883 kugeza mu gihe cy'ubukoloni bw'Abafaransa ndetse na nyuma yaho Chad imaze kubona ubwigenge, yaranzwe n'imvururu haba mu gusimburana ku butegetsi, haba kotsa igitutu ababufite, haba imitwe y'abitwaje ibirwanisho ituruka mu bihugu bihanye imbibe na Chad. Ibyo bintu byose biterwa n'iki Professor Paul Kananor? Ibyo bintu biterwa n'ubuyobozi bubi no gushaka kwiharira ibyiza by'igihugu no guheza abandi. Ubifashe muri rusange nka buriya abayisilamu yego ni benshi ariko baryamiye abakirisitu aho ni muri rusange. Noneho nk'ubu ngubu perezida Idrissi Deby ni wari umazeho igihe kirekire, ni wari uyoboye igihe kirekire imyaka 30 ibyari byarigezeho muri Chad. Ariko muri Chad kuyobora bishingira ku bintu bibiri, ni igisirikari n'ubwoko bukurwanirira. Buriya Idrissi Deby ari mu bwoko bw'abazagawa, ubu nibwo buyobora kuva yajyaho igisirikari, nibwo buyobora igisivili, ku buryo ako gatsiko inzego z'umutima w'igihugu n'ibigo bigenga umutima w'igihugu nka 30 biyoborwa n'abantu bo mu muryango we n'abo muri ako gace basangiye ubwoko. Ibyo rero nibyo bituma igihe cyose habaho abandi barakara bagakora iyo mitwe yo gutera igihugu bagakora bakabinyeshyamba. Kandi noneho n'ikindi gitangaje nuko habaho n'inyeshyamba nk'uko nabivugaga no muri iyo miryango y'ubwayo. Uwo nguwo ya Yadiro ni mubyara wa perezida witabye Imana, akaba ari nayo mpamvu biba bikomeye. Bamaze kumvikana yaraje amugira minisitiri, amaze kumugira minisitiri igihe cy'aviriyeho akaba umujyanama we aho ngaho mu biro bya perezida wa repubulika bakora imirimo yindi inyuranye, ku buryo mu minsi yashize yari yamugize na ambasaderi muri uriya muryango wa SEMAC w'ibihugu byo muri Afurika yo hagati bihuje ubukungu n'ifaranga rimwe ry'amasefu. Yewe wabivuye ejo bundi muri uyu mwaka ushize wa 2020 nibwo avuye kuri uwo mwanya wa ambasaderi, ariko kuko yari atangiye gusa n'ushaka kwiyamamariza kuba perezida wa repubulika nibwo rero atangiye kujya avuga bimwe na bimwe cyane cyane avuga umudamu w'umukuru w'igihugu ko hari amafaranga yanyereje ari n'ibyo ngibyo
bamutumiriye mu bucamanza akaje yanga kwitaba ubwo rero yari yaje muri uku kwezi kwa kabiri gushira kugira ngo atange kandidatire ariko umuntu akaba yakibaza gusa nk'utubazo tubiri ese nuwo mwiryane gusa umuhitanye cyangwa hari n'ikindi inyuma ukundi kuboko kutazwi cyangwa se nako gushobora kuba guhari cyane cyane kaba basaza bamaze igihe bayobora bari batangiye kugira imyitwarire idasobanutse ndashaka kuvuga haba mu bihugu byabo haba no muri bampatsi ibihugu ku buryo atari uwa mbere n'abandi bazabikiza mu minsi iri imbere aho turaza kuhagaruka mu kanya ariko tukiri no kuri icyo kibazo ubufaransa bwahise bugaragaza rwose ko ubushyigikiye Chad ndetse perezida w'Ubufaransa ajya gushyingura nyakwigendera ndetse baranabitangaje bavuga ko bashyigikiye ubutegetsi bwa gisirikare muri icyo gihugu bisobanura iki ku gisirikare cy'igihugu General Habyarimana nagira ngo manze ngire utuntu tubiri mvuga ku byo professeur Kanamura yavuze yavuze byose nibyo rwose nanjye turabifatanyije biriya by'umwiryane mu miryango ibiki byose ariko nagira ngo ngaruke ku kantu kari akantu k'ubuhangange yavuze kuri perezida Idriss Deby avuga ati yari umuntu w'umurwanyi w'igihangange ukaze cyane ngira ngo mbivuge ko njyewe mbibona mu bundi buryo ni uburyo bukunze kugaragara mu bihugu byacu bya Afurika aho umuyobozi aba ashaka buri gihe kwiyitiranya n'igihugu na leta y'igihugu agashaka kugira ngo abe ari we wenyine ugaragara kandi bavuge ko ari wenyine ushoboye kurengera igihugu cyangwa se ari ukwiye wenyine kugira ngo adahari ko kitabaho icyo kintu rero ni ikintu kibi kigera n'aho umuperezida w'igihugu tuvuge ko noneho yagiye no ku rugamba akahapfira ese byari ngombwa ko ajya gupfira ku rugamba cyangwa se icyatumye cyo ni uko nigeze kumva hari abanyamakuru babivuga cyangwa abashakashatsi bavuga bati abasirikare be ntibari bagishaka ku Rwanda ibyo bikagaruka wenda mu byo mugenzi wanjye profesere yavugaga ati imyiryane hagati y'imiryango iyo abasirikare batagishoboye badashaka ku Rwanda nubwo ko hari ikibazo gikomeye kiba cyaragombye kuba cyarakemuwe kandi icyo kibazo kuba kitarakemuwe icyo gihe twabyita ko ari ubushobozi buke uwo mukuru w'igihugu ushaka gusimbura gufata umwanya w'igihugu n'ubuyobozi bw'igihugu aho kugira ngo we abe nk'umuntu yumve ko ari umwe mu bandi ubwo rero icyo kintu kigomba kumvikana ko bitumvikana ukuntu iyo perezida atagiye ku rugamba kujyayo inshuro nyinshi cyangwa inshuro zose igihe cyose ntabwo bisobanura yuko afite uburyo strategique na plan opérationnel zatuma arengera igihugu ahubwo abashaka ko icya mbere ni ukuvuga ko abatumva menace uko ingana cyangwa se ngo ayikurikirane amenye uko imeze akore plan opérationnel nyazo ku buryo abashinzwe kurwana barwana bakurikije izo plan icyo rero ni icyuho gikomeye mu mirindire y'ubusugire n'igihugu ibyo byose usanga muri Afurika bibuze icyo nicyo nagira ngo mvugeho gatoya bo hari ikindi mubaje muvuga ku ntambara z'urudaca ariko uko yasobanuye cyane cyane impamvu z'imbere mu gihugu ndetse mu kanya arangiza yakomuje yuko impamvu zituma intambara ziba zidaterwa gusa n'ibyo mu gihugu imbere ziterwa ahanini n'abantu bashaka kwinjira gukontrola icyo gihugu cyane cyane gukontrola ubukungu bwacyo nabyo yabikomoje urareba rero icya gatatu naho Chadiri Chad urabona ikikijwe na Libya ikikijwe na Sudani ikikijwe epfo hari Central Africa yo wenda tuvuge ariko nayo nziko nta mutekano uhora ubayo hirya hari Kameruni hari Nigeria hari na Niger ibyo bihugu ni ibihugu bakunze kuvugamo ngo ba jihadiste ngo terorisme ibiki byose ni ukureba iyo environoma ikikije Chad ibishaka iki ni bande batuma ibityo ni bande batuma hari akaduruvayo muri Libya ni bande batuma harabaye akaduruvayo muri Sudani kugera naho icikamo ibice bibiri ni bande batuma haba akaduruvayo hariya muri Saheli hose ubushakashatsi bwerekana ko aribo ahanini batuma intambara z'urudaca zihoraho muri kariya karere harimo na Chad hanyuma rero sinzi neza wasubira mu kibazo warumbajiye kugira ngo yumve neza ubutumwa bitanga kubona perezida w'Ubufaransa ari we mu perezida wenyine w'ibihugu by'ibihangange uzi gushyingura perezida Idriss Deby ibyo ni ikibazo gikomeye gishaka umwanya munini kugira ngo gisobanuke nahoze mvuga ukuntu intambara yabaye muri Libya bakayishwanyaguza ikaba kuriya uzi ko
ubufaransa bwagize mu ruhare runini nubwo intambara yakozwe mu izina rya Otan uziko hari nabandi bari bafite mu ruhare rukomeye nka bihugu bindi by'ibihanganye nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abandi bifuzaga ko Libya idakomeza gukomera kubera imitungo yayo no kubera za vision uriya bakomeje kwita dictateur umuntu mubi Kadhafi kubera ko yari atangiye kuvuga ati Afrika nigire satellite zayo Afrika nigire amabanki yayo Afrika nigire ubwigenge bushotse mu bukungu yewe ndetse no mu mutekano ubwo rero nicyo cyatumye bamukuraho ndakeka ko tugarutse no muri biriya byo muri Chad numvise amadiskuru ya uriya president Idriss Deby yaramaze iminsi avuga cyane cyane mu gihe cy'amatora cyo kwiyamamaza avuga ati abantu batera akaduruvayo hano ni bande tugomba gukora iki kugira ngo tubarwanye duhangane nabo yarabisobanuye mu madiskuru ye ndetse hari naho yageze aravuga ati ibi ngibi ndi kuvuga noneho bishobora kuba ari ikimenyetso kwicira urupfu decret d'arrêt de mort mu gifaransa donc urabona ko ni ibintu nawe yaratangiye kubona abizi cyane cyane aterwa ubwoba bwinshi ntiyabuterwaga n'imbere yari ufite bihugu by'ibihanganye kubera ko nibiba imbere burya nibo baba babikomanya nibo bafata umuntu bakamubwira ati wowe tuzagushyigikira kora ibi tugushyigikire birangire uriya watangiye kuvuga yuko adashaka ko ifaranga sefari igumaho uriya watangiye kuvuga ko igihugu kigomba kujera umutungo wacyo uko kibyumva peteroli kandi ndibutsa yuko n'umundi mu president wamubanjirije uriya Tomba Rwaye yazize yuko ibibazo bijyanye na peteroli atagiye kuvuga ati no ati abafaransa mwebwe ntimugomba kubigumana ahubwo turaza twigira tugomba kubiho dushatse tubona dufite inyungu naho rero iyo kuriya kuza kwa president Macron akaza muri biriya biriya mihango yo guherekeza nyakubahwa president Idriss Deby biragaragara ko suko yarakunze Deby suko yarakunze Chad ahubwo yaratangiye kugira ubwo bakavuga ati ngomba gukurikiranira hafi ibiba kugira ngo dukomeze ubufaransa bukomeze bugire ingufu zihagije zo kugira ngo tudumine Chad na kariya karere ikindi yo harimo n'ubwo warone akavuga ati none byahindagurika tugata ubuhanganye muri kariya karere cyangwa cyane muri Chad wenda nk'abanyamerika bakaduca inyuma nabo urabonye ya peteroli iri kuboneka hariya muri base mu bibaya bya Chad na ruguru ahagana muri Saheli za Kanemba ni ikibazo urabona ko amasosiyete y'Abanyamerika za Exxon n'ibindi zose ziri kujeje urumva rero ni intambara rero iyo bita hagati y'ibihanganye n'ibihugu by'ibihanganye nayo afite ubwoko kandi ibihugu n'ubundi nuko tudafite igihe ngo tuvugire amateka kuko yagiye azamuka kuva nyuma y'intambara ya kabiri ndetse n'ibihugu by'u Afrika yabona ubwigenge n'uko ibintu biri kugenda bihinduka si muri Chad honyine profeseri yanabivuze ati abaperezida bagiye bapfa bazira iki kandi n'abandi bazapfa bazira iki ni ikintu kimwe ni ibihugu mu by'ukuri by'ibihangange bishaka kugira ngo bigume hariya bikontrole imitungo kandi bitange amabwiriza uko bishaka Professor Paul Kananura ngira ngo generali abisobanuye neza cyane kuriya gushyigikira inama nkuru ya gisirikari ku Bufaransa harimo inyungu ebyiri ariko mbere yo kuzigeraho reka tubanze turebe impamvu ya mbere ni uko hategeka igisirikari muri Chad nicyo gifite ijambo ntabwo rero bari bubashe gukurikiza itegeko nshinga rishyiraho perezida w'inteko ishinga amategeko cyane cyane ko ari n'umukirisitu urumva ntiyari bugire ijambo ku bantu bayobora ubutegetsi babandi bita inda y'ingoma icya kabiri ni uko hari ikibazo cy'iterabwoba hariya muri Saheli kandi Chad akaba ariyo yari ifite abasirikari bashobora guhangana nacyo urumva rero bagomba gukomeza ubwo butegetsi bwa gisirikari ari nayo mpamvu uriya mu General Mahamat Idriss Deby ariwe bahisemo kugira ngo abiyobore kuko uziko ariwe wayoboye bwa mbere umutwe w'abasirikari bageze ku 2200 ba Chad bagiye kurwanya iterabwoba muri Mali niwe wagiye aziyoboye ibyo bintu arabizi ni ukuvuga ko agomba gukomeza politike ya Chad muri ibyo bintu byo kurwanya iterabwoba hariya muri Saheli ibyo rero bikaba birimo izo nyungu ebyiri twavugaga harimo gukomeza inyungu z'Ubufaransa nk'igihugu hariya muri Afrika no muri ako karere babicishije muri Chad inyungu yindi rero irimo hano mu Bufaransa mu mwaka utaha hazaba amatora
kandi urabona hiko mu rwego rw'igihugu iki cyorezo cyatumye nk'ahandi hose ku isi aba president bata agaciro haba mu byemezo bifatwa haba iki batagifite icyizere n'abaturage. Urumva rero ku muntu nka president makuru uzajya mu matora yakongeraho yuko no hanze haba ikindi kibazo cyane cyane ko politiki yo hanze ishingiye ku kurwanya iterabwoba. Niyo mpamvu yagombaga gukora ibishoboka byose buriya kujya muri Chad nubwo avuga ngo yari inshuti y'u Faransa se icyo cyari kimujyanye. Icyari kimujyanye byari ukugira ngo yerekane ko bashyikiye buriya butegetsi bwa gisirikare bugiyeho. Ikindi avugane n'abandi bayobozi bahaje wabonye ko bakoze inama uyu mujenerali nyine uyobora irya nama aka kanama ka gisirikari n'abaprezida bo muri G5 Sahel bari abahuriyeho mu kurwanya iterabwoba muri Sahel umuryango wa Afrika wunze ubumwe bakoranye inama mbere yo kujya gushingura. Ubwo rero cyari kimujyanye ni ukugira ngo abumvishe uko ibintu bigomba kugenda n'uko bagomba kubyifatamo kugira ngo bataza kwirirwa bajya muri bya bindi bari bamaze n'iminsi iyo hahindukaga ubutegetsi nk'uko babikoze muri Mali no mu bindi bihugu bakavuga ngo ntihaje haba civile. Wabonye koho hakiri kuvugwa ahubwo uru rupfu rwa Deby ngira ngo rugiye gupfiramo n'umuryango wa Afrika cyane cyane kuvuga indangagaciro zarwo zizaba zigiye. Gute urabishingira kuki? None se ubu nibatabishyiraho muri Chad ngo nihaze abasivile hakurikijwe irya sharite ya demokarasi bazabivuga mu kihe gihugu kindi ubukurikiyeho? General Habyarimana, Professor Kananura ati Afrika nitareba neza umuryango wa Afrika yunze ubumwe urarangira buheriheri, hakorwa iki kugira ngo uwo muryango we kuzima kugira ngo Afrika idahura nako kaga? Urakoze, ndumva ari ikibazo gikomeye. Nta gitangaza kizabaho kigomba kubaho n'abanyafurika ubwabo bagomba gutumiza hungabana bakayishyigikira. Ni byiza ko hari abaperezida bamwe na bamwe batangiye kuzaba babibona babivuga, ndakeka ko biziyongera. Kandi na ruriya rupfu rwa Idriss Deby ntirupfa ubusa, abanyafurika bakavuga bati nk'abo muri Afurika abandi batangiye kwibaza n'abari bataje mu kumuherekeza bakavuga bati ariko tugomba kwiga icya mbere ikibazo independence y'ubukungu, ikibazo cya independence mu kurinda umutekano wacu. Ni ukuvuga ifaranga bakarikora ryabo byaba batashoboye gukora iryo bahuriyeho, nibura buri gihugu kikarigira buriya buhanganye Ubufaransa bufite na za Banki Mondiale na kipe akagera ku mafaranga ya Afurika bukavaho. Ibyo ni byo Kazidafi yazize yashaka kugira ngo biveho. Ariko Abanyafurika b'abaperezida aho kugira ngo babyumve bakavuga ngo yago dikitateri yagiye, urumva ko haracyari ikibazo yo gusobanura ya conscientisation y'abaperezida y'abayobozi b'Abanyafurika, yewe na conscientisation y'abayintelektuweli b'Abanyafurika bakumva ibyo bibazo uko biteye kandi bakavuga bati nitutabihagurukira dore tuzarimbuka dushireho. Kuko bariya abantu b'Abanyaburayi n'Abanyamerika bapfuye mu Burayi baragenda mu kinyejana cya 17 basanze muri Amerika hatuye abantu za miliyoni barabamaze bashyiraho. Ntabwo rero ibyo bibateye ikibazo na gusa, no muri Australia nuko byagenze, no muri Afrika esclavage urabona uko yagenze. Rero Abanyafurika igihe kirageze ko barebera kuri ziriya bakavuga bati mureke dushyigikire umuryango wuzi umwe wa Afurika, nibwo bwonyine bizatuma tugira icyo tugeraho. Dushyireho ifaranga rya Afurika turebe Afurika uko twakora, tugakora imihanda iduhuza kugira ngo abantu bave mu bwigunge bahahirane n'ibindi bikorwa nk'ibyo bakabikora. Nibatabikora tuzasubira inyuma h'imyaka irenze 100. Turabashimiye abatumire bacu uyu munsi.